Sha nyine urakoze kumenyeho amazi, nta kibazo, ariko byihorere. Baravuga ngo n'inyanja nikumira nawe uzajya umira amazi yawe yereke ko ari icyo wayitwara. Si umenyeho amazi ntacyo ngugize. Sawa sha, kanjye gukuramo ibi byeri. Dore ni ubwenge ugira kweli, wowe urifata ukanduza aho hantu ni wowe wakora gicucura. Reba nk'izo nkweto uzanye hano ziri kujojoba amazi n'ibyo byeri, bisubizeyo vuba vuba ibijyane mu ibase. None uragira ngo njye ku cyumba cyanjye kirimo hano? Ahubwo ubundi niwe wakuzanye hano muri iyi nzu, ngo ndaza kukwimura nkakujyana mu gikari. Ariko se mwana, ufite icyumba cyawe nanjye nkagira icyanjye, ubu kuza mu cyumba cyawe hari aho bihuriye ko? Ahubwo ngiye mu cyanjye wanjye, ariko byihorere sha. Baca umugani ngo agahinda k'inkoko kabikwa n'inkike yatuyemo. Kandi nabyo wowe narakubonye, uzazira uwo mutwe ufunze wawe. Ko kireba gusa. Nateye. Se mwana bahera aho ngaho. None ko umuntu ahera aho ashaka ahera he? Nanjye nashizeho mwana. Aha, kiraho. Nashizeho mwana. Kiraho. Ntabwo uri kunya. Kunda gusoza ra. Kiraho. Soza ndetse. Wowe, ahubwo sinabona ufite n'igaruriro wowe. Cyawa mwana ibi. Iwacu ko ibyo twirirwagamo. Ndashyira hano iyi mite nyigukuraho. Ko nakubwiye ko ndagusoza. Kanya mvuye mu cyaro se ndabyibagiwe mwana. Twagiye. Twagiye. Oh, itekera hano. Ariko sho ubundi uruzuye. Ugize ukuntu uri no kurya warangiza ukananyi bakuramo. Cyangwa tubisese. Nakuyemo dai no mu mikino yose aho mu kwiba. Uranyibura urabona ndinjije wanjye zinga. Aha. Ndashyira hera, ndashyira hano. Sasa uri ni debe singubeke none se ubundi nayo nkuriye ureba he? Debe. Ntabwo uzi ko mu cyaro iwacu bitondekaga ari abakinnyi 10 nkabakubita bose nkabatsinda. Aha, reka dukine nyine ubwo ibikorwa birigaragaza. Kuri kunyibase nyine ni handi nkubwiye ngo uri idage. Wabibonye izo ntoki kine ndazihubira nta kuri nyine rya none se ndabihakana. Muginga nanjye ndakurya. Yese nkuriye wanjye geraho. Nirya nkurya gera. Aha ntabwo uramenya wowe. Sinkuriye. Manze nkukuremo iyi ngiyi. Shama. Gukubita ababaza mwana. Ariko ubundi saso. Iwanyu ni he ko mbona uri idage? Hanyuma se we kuriyo turuka hamwe. Kine kine. Aho barasureba. Ari amazi yo aba ari nge bayamenye. Rwari guca imana. Kina nkurye mwana. Sha byihorere mwana biriya. Aza ngo ndi idage, idage kuruta se ni iyihe wa muginga. Cyari ko buriya mwana gapyisi buriya biriya bintu byarambabaje. Ariko nanjye ngiye kumukora tekinike. Urumva neza? Igihe natetse imboga n'ibijumba, ukubita ibijumba gusa. Kubera ntabwo yagomba kubikora ngo byemere kabisa. Byambabaje ubyumve kandi. Kina mwana. Sha atakwishe de. Umva ntiwarara hano kuko uriye arica akanakiza. Ako yica nde mwana? Uramuyobewe se ntiwabonye ibyo ejo yankoreye? Ni wowe nyine. Buriya gapyisi ndakwemera mwana. Buriya mwana buriya sha nibwo nabona rwose umwana wo mu babosi wemera kuganira n'umukozi umwanya ungana gutya kabisa. Niyo mpamvu rwose mwemera tu. Se mwana. Rero saso singiye kuvuga yuko nanjye wenda ndi mwiza, ariko uriya nyine ararengera tu. Uriya garafure nyine nawe ararengera, hari ibyo ankorera nkabona yuko kabisa arimo ararengera. Sha mwana, bihorere nyine. Ako se njye hari ubwo kwikura musondeka wowe? Oya, ibi nibyo kuvuga ngo ibiryo njye sinjya mbigenderaho. Kuko njye nabyumva. Akubona ko nyine nkwemera nanjye niyo mpamvu uriya mutukura ntabwo mba muto. Bitewe n'ibintu akora rwose. Nase wowe mufiki. Ako mwana buriya uzi kuba uri murumuna we akakugira kuriya ngaho ibaze noneho njyewe nagize icyo mpuriyeho nawe. Urumva atanyica akandanye. Rero nuza ushaka kuzinjira mu marangamutima y'abantu bavukana uzahaburira akazi wowe ubwawe. Uzi ko wabyibagiwe gapyi. Njye mbura akazi. Irangegera se niyo yanzanye. Sha, ntabwo uzi ahantu mabuja yankuye wowe ko kugira ugere hano. Uzira mwa cya kimodoka twaje turi kureba kamera noneho kugira ngo nabyemere. Ariko yemere ko ari uguhemba. Niba memba se bivuze ko yanzanye. Ah, tubyihore. Hazi ko wabyibagiwe mwana. Tureke mwana, ahubwo sare. N'igisoro ndagihaze. Ngiye kubimbaza kandi nuko ngutsinze nyine. Karakazi. Uramuzamu. Ariko se nabimubwira akabibwira uriya mwana noneho ko mama yanyica. Ariko nta kundi none se ko ari we dufite ni we umutekera uteka mu rugo ni nawe muzamu ngomba kukamuha kugira ngo ajye amwima ibiryo mu buryo bwo kugira ngo uriya mwana arambirwe aha kuko nta bundi buryo. Ntabwo ko ari akazi nagaha undi muntu w'ahandi ntabwo yagakora. Ngomba kugaha uriya muzamu kugira ngo ajye ateka amwima ibiryo birangire Gapyisi avuye muri uru rugo agiye kuko njye ntabwo mushaka muri uru rugo rwose. Oya kamuhamagare ndabizi neza ari bugakore nanjye ubwanjye ndakoresha uburyo kimutera ubwoba kugira ngo agakore neza akanoza. Saso! We Saso! Zamu! Gusa si Matayo uhamagaye. Karame boss! Bwana wagiye kutuvana tuba twibereye muri game mwana. Genda kubwira nyine. Kanumva ibyo kimbwira mwana. Nakwitabye boss. Biteze. Sawa. Naze neza. Nta kibazo. Mwarimu ari gukora iki mu gikari ko watinze kwitaba? Nyine turi gukinira na Gapyisi. Mwarimu ari gukina. Oh. Hari ibintu nshaka kukubwira. Ibyo bintu uri seriye kubyumva neza ko wanabikora. Iyo bitagoranye nabikora nta kibazo. Ndashaka kuguha akazi kiyongera kuko wari ufite. Harimo amafaranga menshi. Manzu unyemerera niba ako kazi uragashobora. Ntabwo ndakakubwira ariko manzu wemere ko uri bubishobore. Ariko biragoye kwemera akazi ntazi akariko. Ariko ubwo nyine amafaranga niba uzayongera ku mushahara nahembwaga hari nagakora tu. Saso rero akazi mfite gateye gutya. Akazi mfite ni ako kugira ngo wowe ujye uteka ibiryo nurangiza Gapyisi ubimwime nibura ujye umuha ibiryo hashize ibyumweru bibiri. Ako bose rero nawe uri kurengera ibyumweru bibiri umuntu yaba atapfuye. Uzi ko ari nk'ako kwica umuntu ako kazi ugiye kumva. Ubu wamara ibyumweru bibiri utarya ukabaho. Bo ntacyo reka tugabanye ku byumweru bibiri. Reka tugire icyumweru kimwe. Icyumweru ni cyinshi pe. Kuba ako kazi rwose ntawe gataniye no kwica umuntu kabisa. Nako kwica ako ngako ntabwo ari akazi. Yewe ntabwo ngamije kugira ngo apfe. Ngamije kugira ngo arambirwe ave muri ubu rugo agenda. Aya bose wenda nawe yigira wenda nk'iminsi ibiri. None icyumweru cyose wowe koko. Iminsi ibiri yaba ari kurya ahubwo nk'umudugara. Mbese urumva ataba ari kurya buri munsi. Buriya ntushanga amaraso ye azambarweho koko. Nta kazi ushaka se? Bose ndi kumva bigoye pe. Shaka undi nkawe. Aho bose nta kibazo. Shaka undi nkawe. Oya nta kibazo ubwo ari akazi nta nzagerageza. Kandi ikintu nshaka kukubwira iryo banga rikaguma hagati yanjye nawe mama Gapyisi ntibabimenye. Biragoye ariko nta kibazo nzabikora. Biragoye kubika ibanga. Nose uragira ngo njye kwica umuntu ndi kureba njyewe. Kandi uri kwemera akazi. Ko se rwose ko numva akazi kawe kagoye wowe urabona wazajya inyumba bwawe. Sasa ufite ikibazo ku mafaranga hano kwa bosi wawe? Hano ikintu cy'amafaranga ntabwo ari ikibazo. Ahubwo menya ngo akazi uzagakora nk'uko naguhaye. Kari akazi karagoye rwose, kari akazi karagoye rwose. Ahubwo mbwira ayo uzajya umpa, ninumva rwose ntayakorera nzajya guhinga ibijumba iwacu. So ushaka ikibazo cyo kuvuga nyine, ufite ikibazo cy'amafaranga. Ubundi ngiye kuvuga kari akazi nari nakoze kwanjye, nshaka gukubita 50,000 byiyongera ku 20,000 wakorera. Sengana? 50,000 byiyongera ku 20,000 wakoreraga bigahita biba 70. Bose ibyo n'umuntu namurangira. Sengana? Oya wisaba cyane abasuka byumvise. 50,000 byiyongera kuri 20 wakoreraga bigahita biba 70,000. Ahubwo bose wari uzi n'ikindi, njyewe nzajya mbimuha rimwe mu kwezi, niba ari senkana ariko. Oya nakubwiye rimwe mu cyumweru. Oya njye ntanamuhita. Oya nakubwiye rimwe mu cyumweru, nakubwiye ko bitagamije kwica, bigamije kugira ngo arambirwe ave muri uru rugo. 50,000? 50,000 ngiye nabyemeye, ngomba kubiguha. Nushaka umbwire ngo navana. Mbakubwire rero, ugiye guta imyiza fone, mpamagare mu rugo, mbabwire ko nakize, sibyo? Babwire ko wakize se akazi wari wagakora. Wese ukamba ikintu nshaka kugira ngo ugakore, ariko ntazumva mama ari kubimbwira ko umwima ibiryo ari ikibazo, we bizajya bigaragara ko atabishaka. Oya si akazi, sibyo, nta mikino nzabizana, murumva neza. Njyewe ni ukumwica nta musoza da. Okay, ukabika ibanga nyine, nawe uzabicangamo akantu rimwe na rimwe, ariko ntabwo bivuze ngo nyine nawe uzagenda ukurane wicaye. Amafaranga naguhaye se akantu nzajya nkacangamo, ariko nawe akazi ukankorere neza. Gusa so naki. Oh, humura 50,000 wabyemeye rwose. Ngaho ugenda utangire akazi. Umva rero boss, ngiye ikintu ngiye kukwizeza cyo, sibyo? Ngiye kuguhimira ingegera, urumva neza? Njyewe nyihime, urumva? Ku buryo nawe ubwawe uzajya umureba ugasanga suzi ko umutwe udakunda kurya, nawe uzananuka ubibone. None kugira ngo wereke ntashobora. Aho tuve mu magambo rero tugere mu bikorwa. Naho ubwo wareba ukuntu nyine ubu mwise ka avance, nkareba ko nohereza mu rugo nyine. Urashaka avance yangahe? Nkubise se nka 25. 25 ariko kari akazi ni ukwica, urumva? Ntabwo ari ukwica, azapfa niwe uzabibaza. Nzanakwihakana mvuge ko ibyo bintu ntabizi. Wemenya ngo uzajya ubimuha rimwe mu cyumweru, azaba ameze nk'uri gukora amashengesho. Ahubwo mwishe wararengera. Oya ntabwo nshaka kapfa, ntabwo nshaka kapfa saso. Nakubwiye ngo urupfu rwa Gapyisi ntabwo nshaka. Nta kibazo mwana, gumaye ngagiro urebe uburyo wamye uvanze, niwe ko nohereza mu cyaro mwana. Jya mu kazi ndaje muzanira amafaranga. Tangira akazi. Ubwo nawe numbera wa fake, nawe nzakuvamo, urumva? Upfa kuba ubimbwiye. Numbera wa fake ntuwa amafaranga gusa. Ese ukeka ko ngiye nkubwiye amafaranga ntazayabona? Uretse cya no gupfa zawe. Bose wewe humura rwose, ibyo bindekere ndabikurikirana. Wewe humura rwose, humura.